Ese papa, kuki uza usakuza? Wajya unywa nyako ukaza ukamara. Sibere dore ko uko kabaye nka. Ubwo nyine uzaza wiga unkoresha ibintu byanjye. Fata kariya gacupa uhita utambika harajya kwa Bizagura, byashiremo ukuboko kwa 200 ndaramuhaje. Ubuje ugiye kogesha. Ahubwo papa. Ako ntugasakuze inkwano koko, kugenda nkazana inkwavu ebyiri nkahita nkukwa nkahita nkujyana, ni ikibazo wabaye iki? Babagoye muze. Muze. Uzi ibintu muhe nabyo. Uri Wa kujumukira mukobwa wawe sha. nk'imbwa y'imbega. Wa mukobwa we yambwa ngo nayivana, uzi ibintu inkoreye. Sha, irambwiye ngo igomba kumutwara ikamutwarira inkwavu ebyiri sha. Ibyo nkubwira, nta nkwavu ebyiri zose naziguha. Chéri, dore papa araje. Arankubita. Uyu niwe ndekura, uyu niwe. Yego. Ah, muzehe. Chéri. Turabubaha ariko muze uri mwiza. Uvugana nande? Uvugana nande? Nyine uvugana nande? Uvugana nande? We kanya. Arame papa. Fungura wakafungurwa n'imitwe. Jya umuntu aba yakomanga yenda guhumva. Eh? Mwitabye rwose papa. Shuzi ni ukuza ugacingarara mu muryango ngo nicabe. Imbere nitambukire. Ese papa, kuki uza usakuza? Wajya unywa nyako ukaza ukamara. Sibere dore ko uko kabaye nka Ariko nyine. papa, wajya wihangana koko, ujya wihangana rwose, ujya umbabarira. Ubwo nakubereye umuzigo ku buryo utangiye kunywa ngo njye nihangana None se noneho. papa, iyo unyweye inzoga uraza ukanywa. Ah, izo wanguriye? Izo wanguriye? Ariko papa, ujya umbabarira rwose, ujye utwihanganira nk'uko turi abana bawe. Hari umwana, hari nyina, byose ni kimwe byapfuye mu bwonko. Ko kiba kiriwe hano mu rugo. Ibice warebaga ibyikira. Nari kureba, nari ndi gusoma. Ubwo barebaga nyoko nta wundi. Ariko papa, wagiye ureka koko, uzi uko utayahasi amafoto ya mama. Nyoko cyo ntiyabereye ikigo nk'uko nawe ugiye kuzambera ikigo Ariko cye. papa, uri kubona utarashatse umugore mwiza. Iyo aba mwiza muba muri kumwe. Ariko papa, wagiye ureka koko. Dore rero ahubwo dore nkwereke, dore shaho rero Kanyana. Niwe mukobwa wenyine nsigaranye, ibindi byose byambereye ibirumbo. Rero ntabwo nshaka ngo ube ngabira bikuru byawe. Nawe ujye ugenda mu busoresore, ubwo ngubwo ubwo watangiye kumera utubere, watangiye kumva warabaye nk'ikibuto cy'avoka cyageze mu butaka, ubu nawe watangiye gukura. Ariko papa, jya ureka abasore n'ubundi ntabwo baba bari no kunshuka ntekereje. Ubu nijoro watashe gari amasaha batari bari kugushuka. Papa, ntabwo bari bari kunshuka rwose, ni nk'uko umuntu mwaza mukaganira nyine, twari turi kuganira bisanzwe, ntabwo bari kubonera. No, ese ubundi ugira umuhungu mukundana? Umuhungu we ndamufite. Ndamushaka rero. Ah, papa, nimuzana uramubwira nabi. Na njye se mvuga nabi, njye mvuga nabi ndi nyoko. Ariko papa. Jessica, jya wajya wubahashwa. Uramukubita. Mukubise kubanga se izambwa zose mwiza mwirirwa mwe mwererana muci mutarahurira mwigobe ngo bagusenze. Ariko papa, wakihanga. Dore kiragenda hariya hirya unzanira urwagwa, dore urwanjye ndagwibagiwe. Ngira vuba vuba kandi ntihagire umuhungu n'umwe nsanga muhagararanye mu nzira. Utindaye ngiye gucira ku kibabi. Utindaye. Uhita Ese ikibabi se kirakama vuba ubu ngubu? N'igikamupfe. Papa, wagiye- Natwe niko mbere tutarashaje niko batubwiraga. Ubwo nyine uzaza wiga unkoresha ibintu byanjye. Fata kariya gacupa uhita utambika harajya kwa Bizagura byashiremo ukuboko kwa 200 ndaramuhaje. Ubuje ugiye kogesha. Ariko papa. Enda hano. Nari nakogeje kare. Uri kubona natari nakogeje. Koza se ukoza nk'urwagwa. Cyangwa wowe nagiye nawe uriherera ukarungwa, niyo mpamvu cyangwa ubwo nashize kwa Oya, n'ubundi ibikoresho mba nabyogeje nabishyize ku Ukanyongereza amacupa se? None se uba ugira ngo bihumure nabi biriya biyoga wirwunywa? Wari uwa nyoko. Genda umubwire rero, genda umubwire. Ndasanga hari agahungu muhagararanye. Papa, ntabwo ndi buze gutinda. Ejo bundi urakera gukora iki? Nagiye. Ko kabaye karumva utubere twakoze gakumva nako kashaka umugabo. None nanjye ndaje mukurikire. Ah, bebe wanje. Ese chéri wanjye wari ugiye he wigunga? Sha papa yarantumye kugura inzoga. Hakura musaza ahora gutuma buri gihe cyose, ntabwo inzoga zizamwica buri ubona waratekereza buri uriya Papa musaza. yari yaje yanasinze ahita. Musaza mucikuze tubana urabyanga. Uriya nta musaza umurimo. Sha. Uriya yarapfuye byararangiye. Ntabwo ubyumva. Sha wagiye ureka. Ubu papa ntabwo yapfuye. Gusa nawe utunze umusaza, uzi ko ntabwo ufite papa wawe. Ubwo chéri twahita dushwana unukiye papa. Nkagenda nkakaraba nkitera cyangwa agakositimu k'agatariyane nkaza ngo nje kukureba ngo tubane ukampakana, uzi ko nawe urinjije. Ariko ntabwo ndinjije kuko papa sha chéri nyine icyabuze ni inkwano. Nuzizana papa azabyemera. Ariko ntugasakuze inkwano koko, kugenda nkazana inkwavu ebyiri nkahita nkukwa nkahita nkujyana ni ikibazo. Wabaye iki? Nyine nawe uzazizane ubundi papa akume. Ariko kiriya gisaza cyabaye giti inkwavu ebyiri. Ugura ushatse n'ugura upfize nkahita nkurongora njya nta mikino nkahita nkushyira mu magu. Inkwavu ebyiri zonyine nta zindi ndetse ntazirenza wiza ngahe? Abandi bari kubaka inka n'amafaranga wowe ukanywa inkwavu Ubwo se inyungu ukayijyana isigaye mu rugo, nzajya gukama weho, nzawukama weho. Ariko wagiye ureka. Ubu se umuntu ni hehe umuntu wari wamubona bamukwa inkwavu ebyiri? Sha abandi barabakwa bakabajyanira ubuntu, uracyari muri ayo ngayo gusa nko guma aho ngaho noneho ubyarire iwanyu kabiri. Ninde se uzayintera? Ah sha abakapo ntabwo bazi ko hano hanze hari abakapo bateye ubwoba baraguta bagutera inda wewe. Ariko wagiye ureka, njyewe ntabwo wanywa inkwavu ebyiri. Sha Inkwavu tuza ebyiri wa. nanjye papa yazima. Inde mworoye zingahe? Mworoye zingahe? Hari iwanyu hari n'ikiraro kiri. Tworoye sungura ebyiri. Ngo nawe zijyana noneho sungura ebyiri zamarira. Ariko wagiye. Umva, niba uzeza gushaka kumbana nawe reka kugenda wumva amabwire, uranyumva? Uze tubane, uranyumva? Ariko uzabanza uzizane nyine ubundi tugenda. Ubu nta kuntu waza nkakurongora tukabana inkwano ikaba zizanyuma. Oya nabanza nkabiganizaho papa nkumva ukuntu ambwira nkabona ubundi. Sha wagabanyije itabi wa mukobwa, wagabanyije itabi. Ariko se mawe utangiye no kuganira nabi, ngiye ngabanye itabi Imana akwishira wagiye ureka. Urabizi ndagukunda ntabwo nakwanga, urumva? So ntacyo reka tube twigendera njye nawe nanaguherekeza. Wewe we Ivan. Ngeze bite sha? Biragenda se? Birajya he bijya he? Ese mwana umukobwa wa Gapyisi umujyanye he? Uwiwanyu se? Umukobwa ariko ni uwa Gapyisi. Ni uwa sose? Mbwira nza kukuraburiza. Birakureba se? Ahubwo nukungura akantu kugira ngo ndeke kubivuga. Indi ukorere iyihe perereza se we? Umukobwa wa Gapyisi yavuze ko atazongera kuva mu rugo, yaramutumye dore kujya kugura inzoga. Ese ni mushiki wawe? Utangiye kumutinza mu. Nyine ni mushiki wawe? Ariko ni uwa Gapyisi, Gapyisi ni bene wacu. Sha koresha ubwonko wanjije. Uzi ko wambyaye muri batisimu sha? Wamaze ngo ujya kunywa. Buretse uraza uza kureba iri bukubeho mu kanya. Gusa batipe mwabaye muri. Reka nkubwize ukuri, waje tugataha. Aho usura mujyana n'uwanyu. Mu kanya ninza nkabibwira Gapyisi arakujidura. Ntacyo ari buntware. Batipe. Ubu nawe uri aho ngaho urahasamye ufite ibisatsi wagira ngo sinzi ahantu wabiturutse. Ibyo ngibyo utangiye gusebanya, reka nkubwize ukuri, umukobwa wa Gapyisi wamuzanye nkamusubiza mu rugo. Ni mushiki wawe se wanjije? Ariko uzi ko isa yari yaramunyemereye mwana. Ngo mutware. Ngo mutware. Urajya iwe. Reka nkubwize ukuri, reka ngende nzane Gapyisi mu kanya arakwereka. Asha ubu nawe ntiwasaze koko? Wowe ntiwasaze? Ubu nka kiri iwabo bazi wafite umuhungu. Wacu ntibyangubwira baraza gutera amada wanjije. Aho tukajya kubana. Ntabwo nyine izo nkwano uzazizane tugende. Navuga ngo ni inkwavu ebyiri ntabwo nazirenza. Ariko nta mukobwa bakwa inkwavu ebyiri. Kuko nta kuntu nubwo wowe nafite n'ubwenge. Ntabwo uza kumakanira we. Babagoye muze. Muze. Uzi ibintu muye nabyo. Wa mukobwa wawe sha. Wa mukobwa we yambwa ngo nayivanuza ibintu inkoreye. Irambwiye ngo igomba kumutwara ikamutwarira inkwavu ebyiri sha. Reka mukobwa wanjye namutumye urwagwa. Yamaye nka muze. Rwarwagwa ntabwo yigeze arugura. Ivan ni yahe? Ni yambwa yitwa ngo na Ivan ikunda kugenda yambaye ibikoti binini n'ibipantaro binini we. Abatora mama yo gonjo ndayo. Uzi ibintu byabaye? Ibintu nkore nanjye ntabwo biba haranutse haranyandagaje nta kintu atanutse sha. Aguhora iki bundi? Ariko muze reka nkubwize ukuri. Subizi ko wari waramunyemereye. Muze aramunyimye pe, ubu yamujyanye na rwarwagwa ntiyaruguze sha, ngo yamujyanye muri maraya. Ariko nawe washinje kigusha. Ntabwo nasinze. Wanyweye Junda Si ubwo? wa mukobwa babita ndera. Kanyana? Kanyana. Ni Kanyana rwose, ubwo urumva naba namwibagiwe. Sha niwe pe. Kandi muze reka nkubwize ukuri, iryo tabi niryo ryakwishe mu mutwe. Reka nkubwire sibyo. Ngenda kubwira ibintu byonzi. Oya reka nkubwire. Ngenda kubwira ibintu byonzi pe. Byuzi bihari. Ngenda Ubundi reka nyina hari amagambo y'uramusa. Byuka ukaza gukubita ikintu bita urukundo. Wagenda ugashisha ukabyibuha, urumva ukazana amatayi. Ahantu hose uca bakavuga dore umukobwa afite amatayi manini, uranyumva? Ego ko sheri nuko bimeze. Niko nkuko bimeze. Noneho umva ndamukina ku buryo nijoro ndi buhite nzana akabaga kanjye ntacyo. Ugomba kuza, urabona hose mba nakuzanye. Uramusaza nkagutuma mu mujyi. Sheri, dore yo harimo n'amazi. N'amazi agatemba ukayabona, buriya urebye neza wabona harimo n'amafi mo hari indani. Reba ninuza. Biriya bintu buriya bikuramo amafaranga, biriya urabigurisha ugakuramo amafaranga, urumva? Reba n'imisozi sha, ahantu ni heza sheri. Ahubwo ngo njye nakugera mu misozi iyo ngo zabyumba ukazamuka ku Gisenyi, nakumanura nkakujyana. Yambere ikirumbo kuri ni kuri yabaye. Ukuntu wari waramunyemereye, namubwiye ati umukobwa baramunyemereye arabyanga. Namukwemereye. Ahubwo yenda no kunyica. Namukwemeye ariko nawe urashaje. Muze uducupa tubiri naguhereye mu kabarura tubiri. Akabwira bwera. Muze, njye nakwica. Wicande. Wowe muze. Muze gapyisi wowe bakubwiye ko wakica muze gapyisi. Mva muze. Uducupa tubiri wanyweye wumvaga uri kutunywera iki? Wanyweye uducupa tubiri uraduhubanuza. Cyangwa amanguru cakahambirwa. Injegerara. Uceshatse kuba nk'umukobwa wanjye namugwera amacupa abiri. Mva muze, reka nkubwize. Muzahe nisiko wanjye geraho. Ariko si muze. Mba twumvikane. Muze. Muze reka nkubwire. Reka nkagusubize. Nsubiza amafaranga yanjye. Nsubiza amafaranga yanjye cyangwa ugenda ugura njye wanjye geragwe gusa y'umusaza. Uducupa tubiri wanyweye ntabwo wari wanyemerera umukobwa. Sie, barebe cyane umenyere bura nakugomba. Umva muze, reka nkubwire. Umva muze, umva muze. Reka nkurangire. Icara nkurangire hano yagiye. Ngaho nkubwira hano. Ariko uramuri muntu. Ndangira hano ari ubundi ndamuguhereza. Muze yamukatanye yo. Agutse yamukatanye yo ngo amujyanye yagiye kumwereka ahantu hari ikiraro ngo niho bari buhagarare n'agacupa niho bari bukamwereka yagiye kumugurira. Hano hari iki ni hehe? Muherekeze. Muherekeza se wowe uri iki? Reka nze muherekeze njye kwa Fere. Ikirura kumbwa mwese nimwarya umuntu. Ngo kosha ijyane. Ijyane. Kandi ndamuza. Kosha ijyane, ijyane sinajyana nawe. Njyagera y'umusaza inywera umukobwa wayo. Njyagera ninde akakwaye. Umva muze, muze wambabare. Muze mbabare ugende. Muze mbabare ugende. Muze mbabare ugende sibyo. Ahantu bita Sakabaka. Hari agace bita Sakabaka ku gacerero, urumva aho ngaho. Abantu buriya bafite amafaranga menshi cyane. Umva dore n'amafi shasheri ngumva ku mugoroba none ndahita nzaseriye. Ubu nta musaza ugomba gutumucika wewe. Urumva ukamucika. Niko bimeze. Nuko bimeze ari. Sheri umva ni ukuri kw'Imana. Harya ngo yagutumye iki? Yantumye akagwa ubwo nanyereje sheri none haranyica. Mwibagirwe ntabwo twayo byarangiye. Reketse ninagaruka kuko ni ingaruka yarankubye. Ntabwo ujyayo. Ego. Nabirangije kare. Byarangiye da. Mana we. Ubwo noneho n'agacupa nkajugunya. Jugunya. Oya. Kira kure. Oya. Ndakubwira. Jugunya basi. Ibi ndabanza mbijyane mu rugo mujijishe ubundi mite ngenda. Ariko iriya myenda ibiri ufite n'ugiye kuza nzakugurira iyindi. Uzangurira na kaga. Umva hanjye kira. Muze nabikwemereye ushigenda umurebe. Kandi nawe nkubwire. Ushigenda umurebe ku kiraro. Nubwo umbwiye haje. Ushigenda umurebe ku kiraro nawe. Sinzongera kubona ibyo bitambagizo byawe. Ngayo nkorereje mubi. Urakoze kumbwiye ahari ariko nanjye irangegera imufite ndabonana nayo. Reka ari ipantaro ufite n'umupira umwe ujyana gusenga. Sheri uzangurana ya pantaro nabonye abasitari bambaye. Zimaze icyatanu. Uzi Shaka ipantaro zazindi ziba zifite n'udupira twatwo two dusirimu nyine twa mukonda witi. Reka nawe gutera amagambo ngo nzakwanga ipantaro z'icyatanu nzaziguha ntugire ikibazo. Kaga pantaro kakandi nakweretse cyagiye mu isoko. Irahenda ntabwo upfa kuyigondera. Nese sheri uzanywa inkwavu ebyiri ungurira ipantaro y'icyatanu nta kintu kikimaze sheri wajya. Ibyo nkubwira nta nkwavu ebyiri zose naziguha. Sheri dore paparazi arankubita. Uyu niwe ndekura uyu niwe. Muzehe. Turabubaha ariko muze uri munsi. Aba ariko uri mu biki? Aba ariko uri mu biki? Abaye. Uyu uramuzi? Aba ariko. Akanjye jya nahere ngo mworohera. Iyi mbwa ndafashe umukobwa wanjye w'ukambura. Ese ni Ceceka. Ntacyo. Ikigoryi gusa. Ntabwo twaganiraga Muganira ibiki? Bisanzwe. Wazabyaye wawe kujya muganira. Ceceka. Nigere mbona ubukojejeho nijoro. Ubwo nagutumye ruri he? Nasanze hafunze. Hafunze. Mwe bwana ku kiraro ni mu rugo waje kumakanira. Ntabwo ari kureba amafi, ari kureba amafi. Kubera iki wowe utayarebye? We. Akuse wagiye wubaha. Urabutubashye njye n'umukobwa wanjye ukaza kumwirirwa hano ku kiraro. Niho waje kumwubahiriza. Unyubahira ikositimu nambaye uranyuma. Naho mure n'ibi byawe wambaye. Anjije. Gusa utagira ubwenge gusa. Utagira ubwenge. Nawe ndakwiyamye. Wagashano. Wabibyimbishije hano muri uyu muhanda wasaze wayagaye. Njye nkubita umbone. Akonde kure. Ndekure. Ushobora kuba wumva. Baranyubahutse sha mweme ingofero muze. Kubaka ntanagukubise wahagegeraho. Ako muze wabaye iki? Cyenda kashkara. Wabuze umuhungu muzima ubutereta ku buryo uteretana n'iyi ngurube. Umva mirongo ngofero iguye atanu. Ariko uzi ko nzamuka. Nimba uzi ko uri umukobwa nabyaye. Muhereze ingofero. Mirongo ngofero sha mure. Uyimuhereza ugendana nawe. Nta kibazo ngenda mukura. Ako bagira kuba. Reka yubahe. Reka. Ngo papa wagiye ureka. Ubwo undutishije iyi ngegera. Iyi ngofero iri kuyisuzugura wa musaza ntabwo uzi ko ari 9000. Ubwo umukunda reka tuganire. Ubundi umukobwa ushaka umwana uzinga mpite mutwara. Ugira shwo? Ndamugira. Ugira nyoko? Ndamugira. Oya nako mama nawe uharigira papa. Ugira shwo? Papa nije witonde. Niyo mpamvu uri ikigoryi gusa nta ababyeyi ugira. Nawe ko nta bwenge ugira aranga umbwira. Ushaka iki? Umwana uzinga. Ipantaro wagira ni ibibire mu bya nawawa. Shambwira muze tuve mu magambo tuve mu muhanda wabyo. Iwanyu mugira imitungo. Tuyigira nyine. Mugira inga? Iki? Inga. Wese wanyura ifite ngubu. Ufite inga ngubu kushaje. Umukobwa wanjye ashaka kuzamuka inka. Inka ikamwa amata akaza ari ikivuguto wambwebwe. Ubu si umukobwa yiza nga. Ni inkwavu ebyiri kandi nabwo mutwarwa abantu rubaza. Banjije. Uranyumva? Akusira mujyana he? Uramujyana? Ubundi tuganire ruzungu. Cyo tureka kujya dutarana amagambo si uranyumva? Uraganira ruzungu uri umutwa. Oya ntacyo bintwaye. Bo rero muzehe rero ntabwo nakomeza kurwana nawe mangana nawe mu magambo. Tonde gatore ku mukobwa wanjye atubwira ikintu kiri ku mutima. Rero papa wanjye ko mbanze nkubwira. Uyu muhungu ratapasi yambaye neza. Sha ndamukunda. Ikositimu irahendaga cyane nawe urabizi araryambaye. Bagiye kuzaguha uzi bagiye kuzaguha inkwavu ebyiri barangiza tunayibage tuyige inyama. Imwe nabwo tuzayigabana. Sha papa ntabwo ubizi. Hanyuma nawe wabyemeye. Yabyemeye cyane. Cyarangiye. Urukwavu urundi turusangira. Sangira nande ukarya imbeba. Sangira umuriro. Ako papa wagiye. Reba n'amazi. Reka twumvikane. Ndashaka unzanire umubyeyi wawe, urumva? Noneho aba ariwe tuganira ku kintu cy'ubukwe. Ishwa ni imwe mu mukobwa wanjye, ubwo nawe ibyo bigufasha inzanire kubona ubirebesha mu marembo. Oya murumvikana dore birabikoze, ariko urasura uri kuzara. Byanikoze, yaje. Uraniwe? Yaje rwose. Ngo genda umubwira se. Kose nabwo kandi arimo kuza. Genda umubwira se. Ko yaje kose umusaza ari mu biki? Ngo genda uve impande none. Umva rero nawe mubwire. Ntabwo mushaka nuriya muhungu. Urumva ubwo bubere bwawe bwabyimbye ku buryo ushaka kubyara. Baguteye inda nawe kuba waba hehe. Agatora mama ntabwo muzehe gafite yarera abana babiri reka da. Ako wagiye ureka. Ndetse iki? Gakundwe n'imbeba bwebwe wangu. Ako wagiye. Tondazane none bose mbahuragure bose urebe. Bahuragure bose bitembaca no muri iki cyambu kibatembana. Mujya muri kugira ngo mujye gafite aroroshe. Ntabwo uri kureba amazi. Amazi iki? Uzanga yatwara yoze. Koga n'inyanja bitaga na Katanganyika twara yoze. Ngutu umuntu atera santimetero 20 tondazane se nkwereke. Ntacyo uramutwara pe. Ariko nk'ubu icyana cyanjye kiba cyagiye hehe? Cyagiye kiza nkagikoresha ku buryo igisambo kiduteye umuntu yahita agiterura akacyerekeza umuntu akagiha nyina. Umuviye? Bite wa cyana cyanjye? Erega narababwiye weho uvuka ubyuka mu gitondo ugenda nta kintu wikoza mu rugo, ubu ngubu nk'igisambo kineye wabigenza gute? Gusa we ntabwo umuntu urijeye, ubona umuntu yahera. Kuba ndije ariko reka tureke wenda kujya mu magambo umenye menshi. ko umuntu ananirwa. Arananirwa ariko rero ibintu hano bikoreye ibintu. Tera pompaje ebyiri hasi. Hasi ebyiri. Gira vuba. Mera neza. Mwongeze indi ya gatatu. Oya, manuka. Reka da. Manuka. Reka mwongeze. We. Ya. Urayibona? Zamuka. Aha. Ibintu uzajya ugenda ubikora gake gake. Gake gake ntabwo uhita uhatiriza, uhatirije birapfa. Ugomba kujya ubikora gake gake ukajya umenya ikintu nkubwiye, ku buryo nawe washyika mu nzira ukamenya ukuntu witabara. Bo tukiri aho ngaho. Nambaye nde? Urambona nyine gute? Nk'umwana wawe nyine urambona. Gusa nkaho nibyaye nuko mba nambaye imyenda ya siporo. Oya. Nukuri. Ikigaragara cyo urajya gukancura. Oya urajya gukancura we. Ni byiza. Ni byiza ariko ntacyo nanjye ariko ndi umuntu. Ubu mweretse hano. Nawe ariko wikoreye. Mfite umuvuyo. Bo kugira ngo oromuze. Hari agakuba nakunze kamuze nyine ni agakuba ka gapyisi. Ngaho nyumvira ibyo nibyo wirwamo. Kose uragira akanyoni katagurusa nawe ukamenya ubwiza. Ndakubwiye. Bo tuvugana rero maze gushwana na se. Ariko mu byo twumvikanyemo gatoya tuvuze ko ngiye kuzana noneho tukavugana inkwano. Papa ro ndakuzi nawe nta kintu worohera umutindi. Ntabizi se. Uri umutindi none. Njyewe none meze gutya. Njyewe ni inkwavu ebyiri. Reka njye musobanurire. Gusa njye naribyaye ndikumva uteka imitwe wa mwana. Ni inkwavu ebyiri kandi nazo dufite. Bishize ubundi dutanze byinshi bigashira. Byazagenda gute? Utanga ibibazo ugufite. Njye reka mubwire. Reka mubwire. Njyewe ninjye niyizi kuko narakubyaye. Uri kumva? Ariko sahiye. Ndavuze ngo hari ubwo se yigeze azana ikiburi wenda agavuge ngo aramukwimye nenda? Oya ntabwo yamunyimye ariko nta nkwano turimo kumvikana. Njye yanamukwimye twakwikorera akantu kacu. Ahubwo cunga neza umbwi urebe nimba kwano uzakagakwerere yagiye. Tugende twibeye inkwavu ebyiri tujye tuzimushinga. Ibyo nibyo wirwamo ndabyumva. Abakobwa b'abandi kubabeshya ko bafite ko ufite inkwavu uziba. None ibaze kweri. Arega papa inyana ni ya mweru. Urumva? Inyana ni ya mweru. Ikintu turi bubakorere ni kimwe. Uri kumva? Nizinabura. Twebwe turababwa ko turi buzizane mu gitondo. Ende hari umusaza, umusaza. Ariko reba. Ibyo se yabikangije. Ibyo se yabikangije. Aratumura itabi rigaca mu matwi. Itabi ntacyo bivuze. Itabi ntacyo. Muri ayo ngayo. Ngenda kwereka icyo twikorera sishaka kubaho utagize nyene wa cyane. Kumvikana rero muzehe uranyumva nukugenda tukavugana ikintu bita inkwano. Inkwano. Shira mu magambo birangire. Urumva? None Nedanje. Nyine icyo nanjye ndi kukubwira turazizana mu gitondo turamubwira ati ko turi buzizane mu gitondo umuntu umutsindira azaza kumukura mu rugo naza tuzamujidura. Naza tuzahita akubana mu ngano kutekera urana utari gutekereza nk'abantu naza tuzahita tumushyira ubutaka nanapfa na ukoresha ubwonko uranyumva nta bintu bya danje ukoresha ubwonko tugende tugereyo. Ntabwo ari iwabo ariko zano hirya ariko yasinze yararise n'uwo mukobwa basi hiba ari kumwe aha kabaye asanze nafunze uri kumbabaza ariko nawe nuko udaterura wirwa unywa ibikoma ukata na karitsiye uri kumbabaza kubita gake tugerageza ukore dukeyo koraho gake harabuze wa mugabo we koko habuze gute uri umwana njye nkikomera itabi aho nyumve ni ejo nibyanga ndagusubiza ku ishuri inde nibyanga ndagusubiza ku ishuri ngiye kurongora njye uranyobora ngiye kurongora njye ni mu rugo rwanjye ubu nanjye muri ya minsi igiye kuza ngiye kuba nitwa papa yego naho dushyikeyo aho ngaho utajya kurongora Naho he muko bite byawe nuko rero nakubwiraga n'uyu nguyu maze uraho ngaho nyine iminsi myinshi se ariyo wafashe base njye se itacika imyinshi se iminsi rwose ebana iminsi ngenda yifite pe hari aho nzi se ku buryo waje urwaza mu minsi myinshi kuko haciye igihe tutabona ndibuka turagirana inka kera nuko wakomeza gusaza nyine njye amafaranga yaje kuboneka ubu sare yibagiye ukuntu ibyo bakamuhondagura tukanamukiza aho nimwashinjira njye ndabaje muze ibuka neza kankure murebe neza cyagiye twotsa na runonko urabyibagiwe aka kana kari kakiri gatoya cyane nyiri muto cyane kagoba inka tugiye kwiba ibigori kadusigariyeho karimo kazigoba. Ntabwo mbaje njyewe. Ahubwo oya, muzehe. Wabaye iki? Uyu ni papa nakubwiye. Ni rasta. Nuko nabonye amafaranga. Genda kuje. Ntituvuganye ngo. None se ugiye? Ese ibi nibyo wambwiye? Nakubwiye ngo uyu ni umusaza. Ugira vuba vuba nyine mumbwire ubundi. Vuga ku bintu by'inkwano wanjije. Mwana se ziki? Ziki njye nkubwiye ko hari umukobwa ngiye gushingira. Okay. Muko, ni wowe ukundana n'umuhungu wawe? Ubu ntabwo ari we. Ako se ni uramwikiriza. Uramukunda? Vuga yego, ki? Ndamukunda. Uramukunda? Arankundaga cyane. Uko byagenda byereka mubwire mu rugo nta kintu kibuzeyo. Ugira iki se? Ugira iki? Njyewe ibintu byose ndabifite, muze umenye ngo kuba uri umusaza utaramenya ikintu bita bake. Uri kumva? Inka zose nagurishije, inka zose nagurishije nagiye shyira kuri bake, niyo mpamvu ndyoshye wajya saza ahubwo buretse nkwereke, kuramo nkwereke, ariko kuramo nkwereke unjye nzagusirimura nkugire neza. Koko ndemeye. Umubyindusha n'umunyi. Umubyindusha n'umunyi. Ntabwo njya aca mu ijambo ry'umuntu. Aha ngaha araduserereje cyane. Muzehe fata umukobwa umujyane. Umujyane. Kari umukobwa. Umva wowe aragusanga mu rugo tugende wowe. Umva wowe aragusanga mu rugo. Birarangiye. Birangiye. Gusa ndekura muzehe ndekura. Ntabwo tugukiza no wanjije gusa iki. Bambeje umukobwa wanjye cyangwa. Washa njyewe. Washa njyewe ndekura. Wowe ngo ndekura. Ndekura ariko. Nashaka ko nakurekuye. Shaho ugwana. Ngana nande. Ni shaho ugwana. Ndakuba shaho ugwana, shaho ugwana ho. Ndakuba. None nanjye urashaka kugwana. Nikure se. Nikure. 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 None nanjye mbwira nikure. Shaho ugwana. Njye mbwira shaho ugwana nkwere. Shaho ugwana ho. Shaho ugwana. Muzo shaho ugwana ho. Nyine mbwira nyusho shaho ugwana. Ni muri maneza ngo njye mbwira urimo neza bayo. Ndimo ngeje mu ndimo kara kantu mute kariya nakapanyigiye. Urani. Uzi ngewe mbasha. Uyata. Ukara kantu kamwe nakagisaza nacu wantu wari wowe. Nagushaka no kunywa musaza. Nagushaka no kunywa wewe. Uvugana nani? Uvugana nani? Uvugana nani? Nyiri uvugana nani? Uvugana nani? Uvugana nani? Uvugana nani? Nyiri uvugana nani? Uvugana nani? Uvugana nani? None ndakwishe ndagatora mama. None ndakwishe. Kiri he? Shaka shwari mbwa ngegera. Yo mufata umwereke sha. Nuko citse ndagatora mama.